ntabwo byari byoroshye akazi se nagira ngo tuganire agasafuriya kari agakombe nzakugirane kuko ibi ni ibiki Manze bite se man? Man ifuyeho man. Gusa ariko tugende man. Tugende man. Nyumva gakabiri bankatira bati ntuzicyurire kambabwiza ukuri Imana niyibisike nahisemo icyo nzi nkunda kandi nishimira sinjya nabyiganyira iyo badukatira they talk a lot ntibajya babona wow we got so we walk a lot we never walk alone we hold your masa you don't get too decide I do my own man we don't get up datera hirya hino ndeba aho bizera nasaba iyo nizera kandira ndeberera bijya mitego ntego wicaye ngo Jizumva man gusa mubwire man. Utibye tujya bora abantu byaganire ngo man. Yako man kuzi ibintu byo kurya abantu boro. Utose man wakintu. Uzeba undi ibintu byambayeho man. Cyane story ngende kabisa. Naragiye nashikuje umuntu phone. Wanageze imbere ni kubita hasi. Sha man uko nese numva natagizwa man. Hako man kizi ibintu byo kurya abantu boro twasabire zikatari. Tugende man ku man hukuza benza bwa kwakisuka wakirumva man. Hukuza benza bwa kwakisuka. Natwe kwakisa boro wakintu. Kikivugo cyacu tunakintu. Uranyumva neza? Bako frene ngo avuga wiwakintu. Sana man ngiye rwose. Akose man nayo yawe majida anaba nikoreza. Uziko nagenze rero ngo tuzayenga muziko ajya ngo nukujya mahanga man. Aha njya speaker kra. Nakumbi. Ragenda we tudajya gufitira soro mu maguru man. Man kiro kugura man cyakute man. yewe wagira ngo inzuki zarandiye yewe ijigo ni ijigo siko birimo kuza kubera icopi kabisa yewe yesu aramamara kabisa pe yewe wagira ngo inzuki zarandiye ijigo ni ijigo ndimo gukaraba uruhu rukishakamo amavuta koko yewe kubera icopi kweri ubu ni gukomandira Bite byanyu? Abantu bari mu cyiciro nk'icyanyu ntago bakomanganga. Ariko se ubundi muragenzwa n'iki? Ko kubuza kubura nubwo bagize umuntu watanjura bari kutabona turagenzwa iki n'amaguru yacu wajijiwe. Ahubwo se bw'umupfanje arimo. Wawe. Wayobye. Ntago ari hanga habarizwa mu irimbi. Ngoki mupfu wanyu. Aho mbura umuntu mbona ivumbi cyangwa se bashumuriza imbwa zanjye. Ngiye umva akagabo urangiye nanyuze mu imene by'amacupa ndetse n'ibisumari bigeretse. Ntanswe kunkangisha konshi muri zimwe beze no kunyura mu nabi. Kanze mbacange. Mbaro akagabo ke. Bikira n'amazi umururutsa. Kindi juzongera kumenyereza cyangwa miracira ubwo bukwe. Uranyumva neza? Kandi banze nkamire twebura abakoze kambaye imana. Zuko byakurya reka nkinga bitagaruka we. Tujya ntacyo wasitubwira turi abasore bafite ubushyuhe amahora anashyushye sasa rero ubu ngiye gukora icyo bita kwibohora ntiwohora igitsure cy'ababyeyi uzajya agenda niyobora agoshe aduruwate areba mabuja ngarandutse ara
inkende vyayikomeranye koko ibiti byose biranyerera andutse koko n'ukuntu usanzwe mira amarobe y'imitsima koko ndaza kukwereka ariko umva mati ye baba uzi ibintu ubona ngiye gukingurira abantu hariya kumva insange ni ibigabo by'imishatsi uzi ko bimbwira ngo bije kuba umupfu wabyo mani wababonye nababonye pe uzi ko bari banyishe pe umva ukuntu bimeze rero uzibeze wongere uzane ibintu byo kwanga kunyengurira umva byari bikwishe bari banyishe bandangiye njye n'urwagashya nzarukuramo none ye baba we umva ugomba gufunga umunwa ntabwo nshaka ko bose abimenya cyangwa mabuja urumva Jessica mbona muri urugo nabyo rwose biri kunyobera pe bimeze nk'ibya wa musazi wicaye ahantu bugacya bukira ukibaza atese ko mana bucya bukira amaherezo azaba yayo ndabwira umugabo ngo tuganire ku nshingano z'urugo dufatanya n'umukozi gusa umukozi niwe wandongoye koko akaba ameze nihangane impamba y'umuntu ishira nawe agashira cyangwa akarangira ni ukwihangana nze nongere mwibutse ndebe ko hari icyo yabikoraho nze niba wakiriye umuntu inzu vuba ndebe ko nakirakira kanajya kugifata ewe bistresa nabyo ntabwo bijya biba umuntu wafatanye ikiraka izindi nshingano nazo abantu bagakoze ngubu nk'uyu mugore wanjye umbwira ngo dufatanye inshingano zo kurera umwana namuzaniye umukozi ngo twongere dufatanye n'inshingano zo kurera umwana ubu twe mu rugo batureze turi abana bagera mu 8 akamwe kwa nyirakuru akandi kwa nyirasenge none umugore ngo tuze dufatanye kurera umwana umwe umva namunanira azahukana agende ariko mwana we umwe mwana wo mu buto bwanjye uriya mwana ariko uriya mwana twagiranye ibihe byiza kandi n'ubu aracyahari mbega ibihe byiza twagiranye we amanywa na nijoro hari ibyo utahisha nk'ukwezi n'izuba bihora bigaragara ninakumara ukunda utahisha ukuri ngukunda everyday rero ndaje numva kugira ngo bya bindi nagusezeranyije tujye kubikora shushu ndashaka ko tuzajya kuri Muhazi beach tukarya ifi tureba indi yoga nayo ushaka kwigisha koga umva nkakwigisha no kuyiroba yego wagira ngo neza ibyo natekerezaga wagira ngo umva nari mukumbuye akantu nakubonye njye nari mbizi ko uzikunda
kwishe. akazi kaba ari kenshi ntabwo biba byoroshye. Wagiye uduha umwanya se kwanga abashaka ko tuganira. Nta kibazo umwanya ndamuhaye. Tukeruka kuduha keya kera tugishaka. Akazi kaba kabaye kenshi nawe urabibona. Tubyutse amasaha yose uyamarira mu kazi. Nawe ubibona sibyo amarana ishema ry'umuryango ntabwo akazi kaba koroshye pe. Wamaye akazi se ko gaheruka. Uyu wamugore we ariko uzi ko umeze nk'igikona. Njyewe unyise igikona? Uyu ntabwo ari ibyo ashatse kuvuga. Ubwo se niba warashatse igikona wowe uri iki? Oya ntabwo ari ibyo ashatse kuvuga ahubwo niko utabasha gutandukanya igikona cy'igikuru n'icyayi. Urabona ibikona byose ubibona byose bikuze. Ntangire icyo ushaka kubigira ni ukugira ngo tujye tubaho nk'abantu bakuze, tujye tureka kubaho nk'abantu b'abana ibyo tuzi. Ko mu rukiga kuma n'ingasire byatangiye ku mwana ngira ngo ni umwana gusa none nanjye bingezeho. Ni ukuri ubibona ni akazi mba ni mu kazi sibyo. Ni ukuri jya ugerageza ntabwo ari ibintu biragira bikomeye. Reka nigire mu turimo twanjye ndabona ibyo nashakaga byanze. Bimeze bite bose? Bite? Ni sawa. Amakuru nayo rwose pe. Urashaka iki? Ese bose ntubizi se? Nyine urashaka iki? Oya reba kuri kalendari nawe umbwire. Kalendari? Narebyeho. Ese nta kintu uri kubona wowe? Kiko kubona amezi hari ibindi bibaho. Amezi nyine bose. Ese ntubizi nyine ko ukwezi kwatonze. None nyine nateka ngo rwose umwembe. Ariko se sha mwamubona ndi bene nta mafaranga n'ubu mfite. Ese bose nukuri rwose ko nashakaga kugura imyenda koko se nzaguma muri iyi myenda imwe na imyenda. Ariko se sha reka mubaze ejo ntihagurutse hano mbona wahiye mugiye gusenga. no gusenga rwose nawe Yesu ntabwo muzi? Mva ndamuzi cyane. Yesu nyakureba mu ikanzu imwe. Mva kandi si ubwo bose ntabwo mwemera? ndamwemera nawe rero ugenda nka Yesu kandi ntukangure. Oya rwose pe ese Yesu koko ako bose nukuri gira uko ngenda. Umva reka nubwo ari imyenda gusa hari n'utundi tuntu ku ruhande mba nkeneye. umva amajiti nkubwire ahangaha urarya ahangaha uranywa nta kintu hano wabuze. Ese ntabwo ngiye nkora se. Urakora nyine nturya ukanywa. Agende vibe bose vimbere ugende. Ibintu bigize ni ibiki? Umva nzayamuha ifuku yurira inzu bizajya bigira amezi 5 mukubite atahe iwabo ujye bagabanya idende. usibye no kuyurira izanarogota inzu ariko kunzanaho ibintu by'imitwe nzamutega umukata n'umugusha mutega umuniga umugusha nzamuteza abapfu banjye. Keri Yovie umwana siko. ariko abana ibintu babikura niko ikinyabupfura mugikura hehe? Uraza uhamagara so mu mazina nta soni uzi unamuhagarara hejuru unamwicara hejuru. Cara hano nikuri ibi bintu by'uba wambaye ibi bintu by'ibishati ibi bintu Jesse imyenda isanzwe rega ngende gengita sibyo ni ibiki? ubu ni ubwa mbere ubyumvishe. Ni ibiki mwabana mwe nigize? Warikujije wigize umuntu mukuru
baramubwire wa mwana we nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi kandi nta n'umwana ujya ukura imbere y'ababyeyi ibyo byuze unyiregaho unyicara hariya hejuru biriya bintu ntabwo urumva yewe biriya ntabwo mbishaka ku ishuri se ubundi bimeze bite ku ishuri ubwanjye sigaye niga mfite n'intego niba ufite intego gute sigaye niga mfite intego ngambwira ngo izo ntego zawe intego none se ubundi wumva uzaba iki muri izo ntego zawe nubwo ushaka kumbwira icyo nzaba wiga ufite iyihe ntego papa njye nzaba imbwa kako gatonda basi kose uzaba imbwa kubera iki muhungu wawe kubera ibintu bitatu ngiye kukubwira icya mbere voka y'imbwa impanuka ihiye icya kabiri ibyago bibona abagabo imbwa zigaramiye icya gatatu imana irebera imbwa niba hakaba abana mana yanjye ibi ni ibiki koko gatonda basi kose abana murananiye genda cyesha